begerane mbabwire icyo nsaba jyewe n'umuryango bene Kanyarwanda turi umwe hoshi mureke kwitana rubanda mumpa akanya gatoya mutege amatwi mbahuze naje mwirengagize ubwo buto bwanjye igikurumbaha ni impanuro hora Rwanda naje hora mbyeyi naje hora mfubyi naje nzanye urukundo ubumwe n'inganzo igihe n'iki nanjye ntanga impanuro ngaho ndaje ngaho ndaje ngaho ndaje ndabaramukije. Muri iki kiganiro tugiye kurebera hamwe bimwe mu bitekerezo ku mpinduka yashobora gukemura ikibazo cy'impunzi z'abanyarwanda. Murakigezwaho nanjye Musomesha Aloyizi, umuyobozi n'umuhuza w'umushinga w'ubwiyunge nyakuri, umushinga wigenga kandi utabogamiye kuri politiki y'amashyaka n'ubutegetsi. Ikibazo cy'impunzi z'abanyarwanda ni ingorabahizi. Kuyikemura burundu byaratunaniye. Kuva mu myaka ya 59 kugeza muri za 62 habayeho impinduka mu buyobozi bw'igihugu. Ubutegetsi bushya bushingiye ku mashyaka ya politike bwavanyeho ingoma za cyami na gikolonizi. Iyo mpinduka yakozwe n'abanyepolitiki bo mu mashyaka nibwo bwa mbere yari ibayeho mu mateka ya politiki y'u Rwanda, kuko ayo mashyaka aribwo yari akimara kuvuka. Iyo demokarasi y'amashyaka yavutse mu nkundura y'ubwigenge twayigishijwe n'abakoloni. Repubulika yasimbuye ubwami n'abakoloni basubira iwabo. Iyo mpinduka ariko yatumye abanyarwanda benshi bahunga igihugu, abandi baricwa. Mu mwaka wa 1973 abo banyepolitike bashyizeho iyo repubulika bakuweho ku ngufu kudeta n'abasirikare bo mu ngabo z'igihugu bategekaga. Baregwa guteza imvururu no kubiba amacakubiri mu banyarwanda. Abo bategetsi b'abasirikare nabo bashyiraho ishyaka rya politiki maze bategeka abanyarwanda bose kurijyamo. Nuko bayobora igihugu ari abasirikare kandi ari n'abanyepolitiki. Abanyarwanda tuyifata nkaho ari ibintu bisanzwe. Nyamara abahanga muri politiki bavuga ko muri demokarasi nyayo ingabo z'igihugu zitagira aho zibogamira muri politiki, bityo zikaba zitagomba gukora politiki nyine. Iyo mpinduka ya kabiri yakozwe n'ubutegetsi bwa gisirikare yatumye nanone abanyarwanda benshi bahunga igihugu, abandi baricwa. Kuva ku itariki ya mbere Ukwakira 1990 kugeza muri 1994 izo mpunzi zashatse gutaha mu Rwanda zikoresheje ingufu za gisirikare, kuko zari zarabigerageje mu myaka ya za 1963 kugeza muri 1968, ariko bikanga. Abo basirikare bakoze iyo mpinduka ya gatatu nabo bashinze ishyaka rya politiki kugira ngo bazashobore kujya mu butegetsi bw'igihugu nk'abandi banyarwanda. Mu kwezi kwa 1994 abanyarwanda b'impunzi batsinze iyo ntambara, benshi muri bo baratahuka, ariko bamwe basigara hanze bakomeza kwitwa impunzi. Kandi nanone abanyarwanda benshi barishwe, bongera guhunga abandi benshi cyane kubera iyo ntambara yamaze imyaka 4. Abanyepolitiki nabo basirikare bo mu mpande zombi zarwanaga
ntibubahirije amasezerano bagiranye yo kurangiza ikibazo cy'impunzi bari barasinye tariki ya 4 Kanama 1993 Arusha muri Tanzania, ndetse babifashijwemo n'amahanga. Iyo mpinduka ya gatatu nayo yakozwe n'abasirikare b'abanyepolitiki. Nanone tuyifata nk'ibintu bisanzwe. Mushobora kumbwira muti ibyo uvuze byose nta gishya kirimo. Nibyo koko. Ariko ibyo byose nibyo bitumye nibaza kandi namwe mbabaza iki kibazo. Niye impinduka izakemura burundu ikibazo cy'impunzi z'abanyarwanda? Ko abanyepolitiki bo mu mashyaka n'abo mu ngabo za gisirikare batashoboye kugikemura kandi bafite ingufu za politiki n'izintwaro zikomeye, kuko n'amasezerano y'amahoro bagiranye batayubahirije, iyo mpinduka yindi izakorwa n'abandi? Hakoreshwa se ubuhe buryo kugira ngo icyo kibazo kirangire? Arusha ya kabiri izava he? Icyo kibazo kizarangira gite? Turebe uko bamwe mu banyarwanda bifuza iyo mpinduka ya kane. Nubwo hari abanyarwanda benshi bagaragaza mu mvugo no mu bikorwa ko bashaka impinduka ya kane mu Rwanda, hari abandi bagira bati nta mpinduka dushaka, ibintu bimeze neza mu gihugu, dufite amahoro n'umutekano. Abashaka impinduka bakabasubiza ko hari ibibazo kuko impunzi zigiye zicyanga. Ariko nabo bifuza iyo mpinduka bakayivuga mu buryo bunyuranye. Ku ruhande rumwe bamwe bati icyo dushaka nuko abategetsi bahinduka, abandi bati dutegetswe neza nta kibazo dufite. Ariko niba mwumva ko ubutegetsi bwacu ari bwo bwabujije izo mpunzi gutaha, reka tujye mu matora, turi muri demokarasi, maze tuzarebe uzayatsinda. Nk'aho abanyarwanda bose bemerewe gutora. Icenga rya politiki. Abari muri ibyo bice byombi bakumva ko impinduka ari uguhindura umukuru w'igihugu n'abategetsi bamwegereye gusa, binyuze mu matora, uko yakorwa kose. Ibindi ntimuzabibabaza. Urwo ruhande rukunze kubamo abanyepolitiki bo mu mashyaka. Ku rundi ruhande hakaba ariko n'abandi bagira bati amatora y'abanyarwanda ibyayo turabizi, kuva kera repubulika yabaho, abatsinda amatora yo mu mashyaka ya politiki bamenyekana, ayo matora ataranaba. Bati impinduka dushaka ni revolution, impinduramatwara ikaba ariyo yarangiza ikibazo cy'impunzi. Abari mu kindi gice cy'urwo ruhande bati ibyo mubitekereje mute? Bati nta soni mufite? Bataka kanya mwibagiwe ibyo gusimburana kw'ingoma muri ubwo buryo byadukururiye? Bati izo revolution zatwiciye abacu ni nazo zirukanye abo bavandimwe bacu mu gihugu, ntazo dushaka rero. Nuko impaka zikabura gica. Kuri iyi ngingo y'uburyo abifuza impinduka ya kane yakorwa rero, ndasanga abari muri izo mpande zombi badasobanura uburyo nyakuri bwakemura icyo kibazo cy'impunzi. Kuko mu Rwanda habayeho amatora menshi na za revolution nyinshi, ariko ntibyabujije impunzi guhera ishyanga. Kuva mu mwaka wa 1994 kugeza ubu rero, ikibazo cy'impunzi ntikirongera kwigirwa hamwe n'impande zose z'abanyarwanda. Abantu benshi bategereza amatora, bakaba ariyo barangarira, bakayarangaza imbere, bakarangaza impunzi, bakazirangarana, maze ikibazo cyazo kikibagirana. Impunzi nazo zikarangarira ayo matora zizi neza ko zitazajyamo, maze zikibagirwa ko zishaka gutaha. Ari ugutora abategetsi, ari no gutaha kw'impunzi, igikwiye kubanza niki? Nuko amahanga nayo akemera ayo matora yirengagije ko agicumbikiye izo mpunzi. Nkaho izo mpunzi zidakeneye gutaha nazo ngo zijye muri ayo matora. Umenya ariko ari bwa bwenge bita diplomasi, kuko bafite diplome muri demokarasi nyine. Rwanda ko ari nziza, abo bawe batatu bahuza, basangiye ibere n'ibanga, umurage ari umwe bikabahasa. Yeah,
umutindi w'akanaraza ntiyabishima biramuhanda nibwo duhenze tumena ibanga atubera umuhanga wo kudutanya hora Rwanda naje hora mbyeyi naje hora mfubyi naje nzanye urukundo ubumwe n'inganzo igihe n'iki nanjye ntanga impanuro ngaho ndaje ngaho ndaje ngaho ndaje turebe noneho ibitekerezo by'umushinga w'ubwiyunge nyakuri. Iyo mpinduka nshya yaba iyihe rero? Mu nyandiko nandika n'ibiganiro ntangaza mu Kinyarwanda ndangiza ngira nti ibibazo bidasanzwe bikemurwa n'umuti udasanzwe kandi impinduka ikorwa n'ibitekerezo bishya. Kuko rero ibibazo byacu Abanyarwanda ntabwo ari ibibazo bisanzwe, niyo mpamvu bikeneye umuti udasanzwe. Muri iki kiganiro ndibanda gusa ku kibazo cy'impunzi. Muri uyu mushinga w'ubwiyunge nyakuri nemera ko impinduka Abanyarwanda dukeneye ari ibitekerezo bya politiki. Mu Gifaransa navuga ko ari le changement des idées politiques. Ntabwo dukeneye impinduka y'ibikorwa bihungabanya umutekano w'abandi Banyarwanda cyangwa ikozwe mu buryo bwo kurengera inyungu z'Abanyarwanda bamwe gusa. Dukeneye politiki yaduhuza kandi irengera inyungu zacu twese, ni ukuvuga politiki impuza Abanyarwanda ishingiye ku mahame mpuzamahanga y'uburenganzira bw'ikiremwamuntu ahuza abantu. Ntabwo dukeneye politiki iducamo ibice ikirukana bene wacu mu gihugu, politiki y'amaburakindi iyobowe n'abacuzi n'abacuruzi b'ingengabitekerezo z'amoko ya politiki zikoreshwa mu buryo bunyuranye rwihishwa. Izo ngengabitekerezo ziba zarashyiriweho gutanya, guteranya no gusumbanya Abanyarwanda mu nyungu z'abantu bamwe bo mu ruhande rumwe gusa. Impinduka dukeneye kandi niyo guhindura uburyo bwo gukora politiki kugira ngo tugere kuri demokarasi nyarwanda. Politiki yo gutukana, gusebanya, gutera ubwoba, kwihimura, kubeshya no kubeshyera abo mudahuje ibitekerezo ntigomba kuba mu muco w'Abanyarwanda. Demokarasi nyarwanda igomba kurangwa no kubahana, kuvugisha ukuri, kugira ubutabera bwigenga no kwemera ko umunyarwanda wese agaragaza ibitekerezo bye kabone niyo byaba binyuranye n'iby'abategetsi, bityo ikabanisha Abanyarwanda twese mu gihugu cyacu. Impinduka dukeneye ntabwo ari iyo kuvanaho abategetsi bariho ngo hajyeho abandi bakora nk'ibyo abo basimbuye bakoze, nubwo byaba binyuze mu matora. Iyo ni politiki yavaho ngeho. Impinduka dushaka ntabwo ari iyo guhunguka kw'impunzi zimwe gutuma abandi Banyarwanda nabo bahunga. Kugira ngo ayo matora ashobore kugenda neza mu bwisanzure ku bari mu Rwanda, impinduka ikwiye gukorwa mbere ya byose ni ukuvanaho impamvu zose zibuza impunzi gutaha, kugira ngo zitahuke maze umunyarwanda wese abone uburenganzira bwo gutora ndetse no kuba umukandida bishatse. Nemeje na kwijana ko umunyarwanda wese akwiye kugira uburenganzira busesuye bwo gusohoka no kwinjira mu gihugu cye igihe ashakiye kandi akaba yaba umukandida igihe cy'amatora. Nta muntu n'umwe ukwiye kubibuzwa cyangwa kubizira. Ariko kubireba bari hanze y'igihugu mu buryo bwa politiki, kujya mu matora mu Rwanda uri umunyepolitiki uvuye mu buhungiro kandi uzi neza ko izo mpunzi nta burenganzira zifite zo kugutora cyangwa gutora undi mukandida wese mu gihe icyo zahunze kikiriho, harimo amayobera. Yaba ari amwe muri ya mabanga ya politiki bajya batubwira, ayo mabanga azwi na ba nyirayo koko. Amwe mu mashyaka ya politiki ari hanze y'igihugu yibagirwa ko ari mu buhungiro, agakora nk'aho Abanyarwanda b'impunzi batuye mu Rwanda. Aho kwishyira hamwe ngo baharanire gutaha kw'izo mpunzi,
abari muri ayo mashyaka bagaharanira imyanya yo mu butegetsi badashobora kubona batari mu gihugu cyabo. Igikwiye kubanza ni iki? Bamwe mu banyarwanda ndetse bagira bati nta washobora gutsinda ayo matora avuye mu buhungiro, bati ntibishoboka. Nanjye nti kuki bamwe mu banyepolitiki bari mu buhungiro bajya mu matora mu Rwanda basize impunzi hanze, bazi neza ko utazashobora gutora kuko nta burenganzira zibifitiye, nyamara bakavuga ko baharanira uburenganzira bwose bw'abanyarwanda bose n'izo mpunzi zirimo, aho guharanira mbere ya byose ko zitaha kugira ngo nazo zibone ubwo burenganzira. Bumva se ayo matora ariyo azatuma impunzi zitaha, cyangwa nuko imishyikirano hagati yabo na leta y'u Rwanda iba yarananiranye? Kuki bajya mu matora batemera? Niba ari amaburakindi bakwiye gushaka icyo kindi kugeza igihe bakiboneye, nubwo byafata igihe, bakareka kurambirwa n'ubuhunzi, bakagira ubwihangane, ariko ntibajye mu byo batemera. Buri wese ariko afite uko abyumva. Ngo iyo ibitekerezo binyuranye bishyizwe hamwe bivamo urumuri. Mu Gifaransa baravuga ngo du choc des idées jaillit la lumière. Impunzi zatangiye kujya mu matora mu Rwanda bwa mbere nyuma y'intambara ya 1994. Impamvu yaba ari uko mbere ya 1990 politiki y'amashyaka menshi itari yemewe mu Rwanda. Nyamara ibyabaye kuri bamwe bagerageje kujya muri ayo matora byari bikwiye kubera isomo amashyaka yose ari mu buhungiro kugira ngo ahindure imikorere yayo ya politiki, strategie politique. Icyo dukeneye rero ni ibitekerezo bishya byahindura système politique, ni ukuvuga ishingiro, imiterere n'imyubakire y'inzego z'ubuyobozi n'ubutegetsi bw'igihugu, les institutions publiques, kugira ngo imikorere y'abategetsi nayo ihinduke maze umunyarwanda wese ashobore kuba mu gihugu cye ntawe yikanga, bityo twese tureshye imbere y'amategeko. Iyo mpinduka nigera mu Rwanda kandi izahindura isi yose yabeshyuke ko ngo abanyarwanda bataremye kimwe, ko ngo bamwe bazi ubwenge no gutegeka kurusha abandi, ko ngo bamwe ari babi abandi bakaba beza, ko ngo ubwoko bumwe ari ubw'abicanyi ukabomba ubundi bukaba ubw'inzirakarengane ntagatifu, ko ngo Buhutu, Bututsi n'Ubutwara amoko nk'ayandi kandi nyamara ari amoko ya politiki n'ibindi n'ibindi. Ibyo binyoma byasakaye ku isi yose bizata agaciro, bityo amahanga yose azamenya ko abanyarwanda bose baremye kimwe, ko muri bo harimo abanyabyaha hakabamo n'inzirakarengane, kandi ko nta n'umwe urusha undi ubwenge no gutegeka neza. Ni bande bakora iyo mpinduka nshya rero? Impinduka umunyarwanda ashakira abandi nawe akwiye kubanza kuyishakamo. Ntiwahindura abandi nawe utabanje guhinduka ubwawe. Ntiwashobora kubohora abandi kandi nawe ubwawe uri imbohe. Ntawashobora gufasha abanyarwanda kwiyunga kandi nawe atariyunga nawe ubwe. Ibitekerezo bishya nibyo bizahindura imitwe n'imitima y'abanyarwanda. Nyuma yo gutangaza inyandiko n'ibiganiro ku bwigenge bwa société civile, ubwo nerekanaga uburyo abari muri uwo muryango no mu madini nabo baharanira demokarasi, hari umunyarwanda ntarinzi wambwiye ngo ndi gushyamiranya amashyirahamwe n'amashyaka ya politiki. Kubera ko mvuga amakosa yamwe mu mashyaka, nkanavuga ko abari muri iyo société civile bakwiye kugira ubwigenge bakareka gukorera amashyaka, kugira ngo bazashobore kuvana ubutabera mu maboko y'abanyepolitiki maze nabwo bubone ubwigenge. Nyamara ubwigenge ntibubangamira ubumwe n'ubwiyunge. Muri uyu mushinga nemera ko iyo mpinduka ariyo yaba nziza kuko ibereye abanyarwanda twese. Ubwigenge ni bwiza ariko kubugeraho biravuna. Nyuma naje kumenya ko uwo munyarwanda ari umunyepolitiki ngo uri mu ruhande rw'abashaka impinduka. Ngo abwirwa benshi hakumva beneyo. Wavuga ko uzakora impinduka mu Rwanda gute udashaka ko umunyarwanda akugaragariza ibitekerezo bye bishya, udashaka kumva agahinda k'abanyarwanda bashavuye, udashaka ko umuturage akubwira akababaro ke, udashaka ubwigenge bw'ubutabera, udashaka ko ibibi wowe cyangwa ishyaka ryawe rikora bivugwa,
aho kubikosora ukavuga ko ufite ibyo bitekerezo akurwanya. Nta gushidikanya ko habayeho impinduka y'ubutegetsi mu buryo abyifuza, ubutabera nta bwigenge bufite, uwo munyepolitiki yahita arekura imfungwa za politiki mu nyungu z'ishyaka rye, ariko agata muri iyo gereza aba afite ibitekerezo binyuranye n'iby'iryo shyaka rye, nanjye ndimo ndetse. Ubwo se impinduka y'abakoze ni iyihe? Gufungura imfungwa za politiki ugafunga izindi nta mpinduka irimo. Uwo munyepolitiki nawe rero mu by'ukuri akeneye guhinduka. Impinduka dukeneye irareba rero kandi amashyaka ya politiki yose, kugira ngo abifuza ubutegetsi badakora nk'ibyo bavuga ko barwanya. Ntitugomba gutegereza igihe cy'amatora kugira ngo tubereke amakosa yabo. Bagomba kwemera guteguzwa buri gihe. Impinduka dukeneye niyo guhunguka kw'impunzi zose, kandi yaduha icyizere cy'uko nta munyarwanda uzongera guhunga igihugu cye. Ibindi byaba ari nk'ibisanzwe twamenyereye, nta gishya cyaba kirimo. Dufite abanyepolitiki bakora politiki y'ubutegetsi mu mashyaka menshi, des politiciens, ariko dukeneye n'abandi batari mu mashyaka ahubwo bakora politiki ihuza abanyarwanda mu muryango umwe w'akanyarwanda, des hommes et des femmes politiques. Muri uwo muryango ugamije ubumwe, ubutabera, ubwiyunge nyakuri. Kuko nk'uko nabyerekanye, iyo nshingano abanyepolitiki ntibayishoboje neza kubera ko impunzi zigiheze ishyanga. Birababaje kuba hari abanyarwanda benshi bavukiye hanze y'igihugu bakarangirizayo ubuzima bwabo bwose bataragera mu Rwanda, igihugu cyabo. Biteye agahinda. Icyo kivi gikwiye rero gusozwa n'abanyarwanda bari muri société civile hamwe n'amadini. Muti kubera iki? Ni kubera ko abanyarwanda nta mashyaka ya politiki barimo, ntibabe n'abasirikare, bakaba batagamije ubutegetsi ahubwo baharanira ubumwe nyakuri bw'abanyarwanda. Byumvikane neza ko abanyarwanda batasimbura abanyepolitiki ahubwo babunganira mu mirimo irebana no guteza imbere ubwo bumwe, ubwo butabera n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu n'ubwiyunge nyakuri mu rwego rw'igihugu, kugira ngo bazashobore gusohoza ya ntego abanyepolitiki bo mu mashyaka batashoboye kurangiza. Umuryango w'abahuza ni nawo washobora guhuriza abanyarwanda twese mu gihugu cyacu. Société civile n'amadini nubwo nta butegetsi bw'igihugu baharanira, ariko bakwiye kuba ari bo bemererwa gukora iyo mirimo mu nyungu rusange z'igihugu, des fonctions d'utilité publique. Kugira ngo ibyo bazashobore kubigeraho, bagomba kuba nabo bafite ubwigenge busesuye nk'uko nabivuze, bityo bakabuharanira koko. Iyo niyo mpinduka ya kane dukeneye. Ikibazo cy'impunzi z'abanyarwanda kizarangira burundu umunsi ubutabera buzashobora kwigenga mu buryo busesuye, bukava mu maboko y'abanyepolitiki. Iyo mpinduka yagerwaho ite? Yashyirwa ite mu bikorwa? Tubitekerezeho. Data yajyaga ambwira ko umwana wari atinda kwiba, ko rwatubyaye ntacyo rutwima, uyu mururumba ntukaturange. Bimwe mu byo abanyepolitiki bo mu mashyaka n'abanyarwanda bagize société civile bahuriraho, nuko bose bavuga ko barengera rubanda kandi bakanaharanira ko abanyarwanda bose bareshya imbere y'amategeko. Nyamara wareba ugasanga mu by'ukuri nabo ubwabo batareshya imbere y'ayo mategeko. Koko rero birazwi neza ko abanyepolitiki bo mu mashyaka ari bo bonyine bayobora imirimo yose irebana n'ubutegetsi bw'igihugu, harimo ndetse n'iyo abagize société civile bakora mu mirimo biyemeje mu buryo bwo kurengera rubanda. Urugero rumwe natanga ni imirimo ijyanye n'ubutabera.
Ntibyumvikana ukuntu minisiteri y'ubutabera yategekwa n'ishyaka rya politiki riri no muri guverinoma, mu gihe bizwi neza ko abanyarwanda banyuranye bari mu mashyirahamwe n'abikorera ku giti cyabo muri sosiyete sivili aribo baharanira buri munsi uburenganzira bw'ikiremwamuntu hamwe n'ubwo butabera. Kuki ubutabera bwayoborwa n'umunyepolitiki kandi bizwi neza ko abacamanza badakora politiki? Ubutabera buyobowe n'abanyepolitiki bwakwigenga buti? Ubwo busumbane hagati y'abagize umuryango wa sosiyete sivili n'abagize umuryango w'amashyaka ya politiki nibwo butuma abari muri ayo mashyaka bagira ingufu nyinshi, bakumva ko bari hejuru y'abandi banyarwanda, kugera n'aho bamwe ndetse bishyira hejuru y'amategeko. Bakabikora bitwaje ya mpamvu y'uko ngo amashyaka ariyo yonyine yemerewe kujya mu butegetsi. Ibyo ni bimwe mu bituma bamwe mu bagize ayo mashyaka iyo bageze kuri ubwo butegetsi bakandamiza abanyarwanda bo muri sosiyete sivili barwanya akarengane abo bategetsi bakorera rubanda. Nuko abaturage bakabura kirengera kuko sosiyete sivili buri ngufu zo guhagarika ako karengane. Amabaruwa n'amaraporo y'intabaza yoherezwa abanyepolitiki ari abanyagihugu cyangwa abanyamahanga agafungiranwa mu bubati bw'ibiro byabo, yamara gutora uruhumbu bakayashyingura burundu. Kandi koko ngo ntawurega uwaregaho. Mu buryo bwo kwamagana ako karengane nanone, abagize sosiyete sivili bakajya mu mihanda, ariko nabyo bakabizira, kandi kwigaragambya ari uburenganzira bwabo bahabwa n'amategeko. Ibibazo by'ubusumbane hagati y'amoko nita ko ari aya politiki, ni ukuvuga ya yandi y'abahutu, abatutsi n'abatwa, nabyo naho biva. Muti gute? Ku ngoma za cyami, umuryango w'abanyepolitiki wari ugizwe n'abatutsi, naho abahutu n'abatwa bakaba abo bitaga rubanda rugufi. Aho ya ngengabitekerezo twigishijwe ivuga ko ngo abahutu n'abatwa ari bagufi naho abatutsi ngo bakaba barebare, ntiyaba ari aho ikomoka. Icyo gihe rero nta munyarwanda watinyukaga kwamagana akarengane kakorwaga n'abo bategetsi. Mu gihe igihugu cyabonaga ubwigenge, rubanda rw'abahutu rwari rwarakandamijwe, rwaricajwe kuko rwari rwaragizwe rugufi, rwiyemeje guhaguruka maze rurahagarara, ruharanira narwo kujya mu butegetsi kugira ngo rwirengere. Abo bahutu bamaze gufata ubutegetsi ariko nabo bicaje aba batutsi babahindura rubanda rugufi. Ubusumbane hagati y'abanyarwanda burakomeza. Buri mwaka twizihiza isabukuru y'ubwigenge bw'u Rwanda kuko rutakiyobowe n'ibihugu by'amahanga. Nyamara rubanda ntigeze ibona ubwigenge kugeza ubu kuko yakomeje gukandamizwa na bamwe mu banyepolitiki b'abanyarwanda bishyira hejuru y'amategeko nk'uko nabivuze. Wavuga ute ko abaturage bigenga mu gihe bakubitwa ibiboko kandi nta gihano cyo gukubitwa kibaho mu mategeko y'u Rwanda? Tubyibazeho. Muri Werurwe umwaka w'1957 hatangiye revolisiyo y'abahutu yageze ku ntsinzi muri Mutarama umwaka w'1961, naho mu Kwakira muri 1990 hatangira iy'abatutsi yageze ku ntsinzi muri Nyakanga muri 1994. Mwari muzi ko izo revolisiyo zombi zakozwe mu gihe kingana imyaka 3 n'amezi 10, hafi imyaka 4. Muri 1994 bamwe mu bahutu bishe abatutsi bahinduye zeru revolisiyo yabo. Ya revolisiyo y'abatutsi nayo bamwe muri bo nabo bari kuyihindura zeru. Politiki ishingiye ku moko iyo ari yo yose rero irisenya. Abarota ko ngo kugabana ubutegetsi hakurikijwe amoko y'abahutu, abatutsi n'abatwa ari byo byavanaho ubusumbane bw'abanyarwanda rero nabo bamenye ko bibeshya, kuko ubwo butegetsi nabwo bwahita bwisenya. Biragaragara rero ko dukeneye indi revolisiyo ariko ikozwe n'abanyarwanda twese,
kandi idashingiye ku moko ya politiki, ahubwo ishingiye ku mategeko n'amahame mpuzamahanga arengera uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Iyo niyo politiki izarama igakiza abanyarwanda, kuko izatuma rubanda rubona ubwigenge nyabwo. Kuvuka kw'amashyaka ya politiki muri repubulika byakurikiyeho no kuvuka kw'imiryango ya sosiyete sivili itabogamiye ku butegetsi. Aya mashyaka ya politiki nayo kandi yatangiye nk'amashyirahamwe. Nubwo amashyirahamwe make yitwa ko atabogamiye kuri leta yaje kuvuka, ariko ntabwo ijwi ryayo ryumvikanye cyane, kuko abanyepolitiki bose bagiye ku butegetsi, baba biyita cyangwa abitwa abahutu cyangwa abatutsi, bakomeje gukandamiza rubanda rugufi nk'uko nabivuze. Nuko abanyepolitiki batari mu butegetsi nabo bagafatwa nk'abanzi b'igihugu, kuko batavuga rumwe n'ababuriho, baba batinya kubuvaho ngo nabo badahinduka rubanda rugufi. Ibibazo hagati y'abategetsi naho biva. Kugeza ubu byaragaragaye ko ibibazo by'ayo mashyaka ari ibibazo by'ubutegetsi. Nk'uko mpora mbivuga, icyo abanyepolitiki bapfa ni nacyo bapfana, ni ubutegetsi. Iyo badasangiye ubutegetsi baracyamirana, ariko babusangira bakumvikana. Muri demokarasi amashyaka menshi ni ngombwa, ariko igisubizo cy'abakarengane k'abanyarwanda ntikigomba gushakirwa mu gushinga uruhuri rw'amashyaka cyangwa kugabanya imyanya y'ubutegetsi hakurikijwe amashyaka ya politiki gusa. Niyo abagize ayo mashyaka babugabana mu buryo bwiza bwumvikanyweho, ibyo si byo byonyine byaha rubanda icyizere cy'amahoro. Muri iki gihe tugezemo, umuntu yavuga ko rubanda rugufi igizwe n'aba banyarwanda batagira ijambo, batemerewe kuvuga ibi ubutegetsi bukora, badafite uburenganzira bw'ibanze amahame mpuzamahanga arengera uburenganzira bw'ikiremwamuntu abemerera, bari muri ya moko ya politiki uko ari atatu, ndetse n'abatayemera n'abatarayamenya. Ku byerekeranye n'ayo moko ya politiki navuze, ikibazo ni uko abahutu cyangwa abatutsi bafashe ubutegetsi bashaka kumvisha abaturage bo bahuje ubwo bwoko ko ubutegetsi bafite nabo ari ubwabo, kandi atari byo. Nuko bakabeshyira abo badahuje ubwoko ko ari bo ba nyirabayazana b'ibibazo byose, bakivanaho ibibazo bakabishyira ku bandi, kandi ari bo bafite ubutegetsi. Rubanda rugufi nayo kubera kutagira ubushishozi igakurikira. Akazi ka sosiyete sivili n'aha kari, ni ukuba ijisho n'ijwi rya rubanda. Impunzi z'abanyarwanda zirimo amoko yose. Kubera impamvu za politiki kandi, ari abatutsi, ari abahutu, ari n'abatwa barishwe, abandi barafungwa. Mu by'ukuri rero nta na rimwe abanyarwanda bigeze bareshya imbere y'amategeko, ko politiki zayoboye igihugu zose zagiye zisumbanya abanyarwanda. Tuzi neza ko abanyepolitiki bafata bamwe mu bayoboke ba sosiyete sivili bakabashyira mu butegetsi bamaze kubandikisha mu mashyaka yabo ako kanya. Kuki abo bayoboke batakora politiki yo kurengera rubanda batarinze kuva muri sosiyete sivili barimo? Ibyo si byo byaba byiza aho kujya gukora no kuvuga ibitandukanye n'ibyo bavugaga kandi bakoraga batarayivamo? Nyamara amashyaka ya politiki nayo ni amashyirahamwe. Umuco wa politiki twazaniwe n'abazungu uvuga ko ngo amashyaka ariyo yemereye gukora politiki gusa urashaje. Ndetse muri iki gihe n'abo banyamahanga b'abahanga muri demokarasi twawurebeyeho bari kuwuvugurura iwabo. Twe dutegereje iki? Iwacu i Rwanda naho rero niko bikwiye kugenda, ariko tukabikora mu buryo bubereye abanyarwanda, tutiganye abo banyamahanga. Bityo politiki y'abagize sosiyete sivili n'iy'abanyamashyaka zigatandukana, ariko zikuzuzanya. Ntangira kuvuga iki gitekerezo hari abambwiraga ko ngo ndi kurota. Nyamara ubu hari ibimenyetso bigaragaza neza ko
iyo nzira ariyo turi kujyamo. Muri iki gihe hari abanyarwanda ku giti cyabo basigaye bakora politiki batarinze gushinga amashyaka kandi ibitekerezo byabo bikumvikana neza. Hari abafite ibitekerezo by'iyo mpinduka ya politiki batangiye kubigaragaza kandi batari mu mashyaka ya politiki. Ubwo buryo nibwo nemera ko bushobora kutugeza ku mahoro nyayo kandi arambye. Iyo politiki nshya niyo nita politiki mpuzabanyarwanda kuko ihuza bene igihugu aho kubatanya kandi ikaba ariyo yageza rubanda ku bwigenge nyakuri. Ntabwo abanyarwanda twese dushobora kujya mu mashyaka ya politiki, ariko abatayarimo bose bakwiye kwitabira iyo politiki mpuzabanyarwanda. Ibibazo bidasanzwe bikemurwa n'umuti udasanzwe kandi impinduka ikorwa n'ibitekerezo bishya. Murakoze, ndabashimiye, mugire amahoro naho ubutaha. Munyemerere mbahanure icyo dupfa na kiruta icyo dupfa. Gira neza uzabiturwa kandi nugira nabi bizakugora. Hora Rwanda naje. Hora mbyeyi naje. Hora mfubyi naje. Nzanye urukundo ubumwe n'inganzo. Igihe n'iki nanjye nanga impanuro. Ngaho ndaje, ngaho ndaje, ngaho ndaje. Mukanya rero ko turi buganire ku ngingo ikomeye mama nayo ifite uburenze byose kuko nayo irajyana n'akarengane. Iyo umuntu yumva afite akarengane gakomeye cyane kabone kumugirirwa nibwo afata icyemezo kugira ngo aho igihugu cye. Nta muntu n'umuhungu igihugu cye ari uko abyishimiye. Kuvuga rero ko kugira ngo uvuga uti rwose ndahunze mu gihugu cyanjye, nta muntu uva mu gihugu cye rwose yishimiye. Nuko aba yumva ko ubuzima bwe bugeraniwe, ubuzima bwe bushobora kuba buri mu kaga muri make. Rero nitagira ngo tuganire kuri iyo ngingo yitwa ese noneho hakorwa iki kugira ngo icyo kintu cyitwa ubuhunzi gicike burundu mu Banyarwanda. Twamvuga mu kanya, mwatangiye mu kanya mwumva ikiganiro nyine twateguriwe na DVJP. Nababwiye mu magambo avunaguye icyo DVJP ari cyo, ariko dufite amahirwe y'uko dufite hano muri studio za Radio Urumuri dufite umuyobozi wayo ari nawe rwose ushinzwe uwo mushinga. Nagira ngo nze kutugira ku mwanya mutoya abanze yongere wenda yunganire bisobanura abahaye mu kanya, noneho tubaye Rwanda kugana nyine kuri ya ngingo. Rero mwanya n'uwo Rwanda arazi gusomesha. Urakoze cyane, nagira ngo nyine nongere ngusuhuze kandi nsuhuze abatwumva bakurikira ikiganiro kandi bazagikurikirana nyuma yaho nikirangira, kandi bashimira cyane kubera ko nyine bitabiriye iyi gahunda. Mu buryo rero bwerekeranye n'uwo mushinga nk'uko wabivuze, ni umushinga mu gifaransa nise umushinga witwa projet de VJP, ni ukuvuga mu magambo arambuye projet pour la réconciliation par le droit, la vérité, la justice et le pardon. Ubwo ni muri rw'igifaransa. Mu Kinyarwanda rero nyine ni umushinga w'ubwiyunge nyakuri, ni ukuvuga ubwiyunge buyobowe n'amategeko bunyuze mu kuri, ubutabera n'imbabazi. Ayo niyo nyine ni inyito y'umushinga. Ni umushinga nashyizeho hamwe n'abo twari dufatanyije mu mwaka w'2001. Nawushyizeho, nagize igitekerezo kugira ngo nshyireho nyuma nyine nkimara kugera mu buhungiro. Ni impamvu nyinshi zatumye nyishyiraho, ariko nyine imwe niyo ngiyo ijyanye n'iki kiganiro nyine tuza kuganiraho, nuko nari maze kugera mu buhunzi. Mbaye impunzi, ndavuga nti nanjye ngomba gutekereza nk'umunyarwanda kimwe n'abandi banyarwanda, nkareba nkumva ikintu cyadufasha kugira ngo ubuhunzi burangire.
ariko icyo ni ikibazo kimwe mu bibazo nyine bigize uyu mushinga, kuko uyu mushinga ufite gahunda eshatu. Ni gahunda imwe niyerekeranye n'ubwiyunge nyakuri muri rusange, ni ukuvuga ko nkora ubushakashatsi, nsoma ibitabo, nkurikirana nkandi nkumva n'abantu bavuga ku bwiyunge, ndetse nakubwira ko nabikozemo rwose ngeze mu buhunzi. Nicyo kintu nashatse kugira ngo nkore, niba nabyita nka specialisation, mbese mbikoremo ikintu cyerekeranye no kugira ngo bisobanukirwe mu buryo rwose bunonosoye. Mbega muri make ubibemo inzobere, muri make ushaka kuvuga yana byo. Gerageze kubyizoberamo rwose, kubizoberamo. Ntabwo navuga ko mbizobereyemo birambuye bihagije, ariko nicyo kintu ngerageza kugira ngo mbyige bihagije. Ubwo mbese nakubwira ko muri make, ariko ubwo nakubwira ko nyine umunyamategeko mu Rwanda n'avoka, ariko ngeze hanze ndavuga nti ngomba kwiga ikintu cyitwa ubwiyunge icyo ari cyo koko. Ubwo nabikozemo n'amashuri, mbese nize byerekeranye na mediation mu rurimi rw'igifaransa, mu Kinyarwanda mbyita ubutabera buhuza abantu, ku buryo ndetse iyo ni gahunda ya kabiri iri muri uwo mushinga, niyerekeranye mu Gifaransa mediation et justice réparatrice, mu Kinyarwanda mbyita ubutabera buhuza abantu bukanabunga. Iyo ni gahunda ya kabiri igize uyu mushinga. Gahunda ya mbere ni yerekeranye n'ubutabera muri rusange, nako ubwiyunge muri rusange, ku buryo bwo bwose. Muri iyo gahunda ya mbere bwo ntabwo mvuga ku Rwanda gusa, ndagira ngo nabwo mbishimangire, ntabwo mvuga ubwiyunge kuko nikora mu rurimi rw'igifaransa n'ikinyarwanda, mvuga n'ubwiyunge muri rusange rwose, ku buryo ntanga n'ibiganiro bimwe mu gifaransa, ntabwira abanyarwanda gusa. Mugore navuga ko gahunda mfite ya mbere muri uwo mushinga harimo gahunda yerekeranye nyine n'ubwiyunge muri rusange. Ya kabiri ni gahunda y'ubutabera buhuza abantu bukanabunga. Ubwo n'ubutabera bushya nifuza ko numva ko bwagombye kuzadufasha abanyarwanda, kuko bufasha nyine kugira ngo abantu bashobore kugera ku bwiyunge. Gahunda ya gatatu rero ni yerekeranye na gahunda nyine y'ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda by'umwihariko. Iki kiganiro nagitanze muri byerekeranye n'iyi gahunda ya gatatu irebana n'abanyarwanda, kuko ikibazo cy'ubuhunzi uracyumva ni ikibazo nyine kirebana n'ubwiyunge tubura, kuko abanyarwanda turamuze twiyunze by'ukuri koko nta mpunzi zabaho mu Rwanda, nta mpunzi z'abanyarwanda twagira. Mu magambo make nuko nguko umushinga ufite gahunda eshatu izo maze gusobanura. N'uwo mushinga nuko uteye. Icyo kibazo rero cy'ubuhunzi kikaba ari ikibazo kishishikaza kimwe n'abanyarwanda bose. Nagerageje kukigaho nacyo nigaho ukuntu twareba ukuntu icyo kibazo cyarangira. Niyo mpamvu navuze nti hagombye kubaho ubundi buryo bushya bwerekeranye no twahindura system, no kuvuga imiterere n'imimerere y'inzego z'ubuyobozi bw'igihugu cyacu, kuko mbona niho mbese isoko y'ibibazo naho ngahiri. Nuko tudafite inzego z'ubuyobozi n'imiyoborere w'igihugu, ntabwo bitubere. Ari nayo mpamvu nyine abategetsi bacu bagiye basimburana, ubutegetsi bagiye busimburana kuva ku nzego ku ngoma za cyane navuze muri cya kiganiro, za Repubulika ya mbere, Repubulika ya kabiri na Repubulika ya gatatu, niba ariko nayita. Ibyo byose ikibazo cy'impunzi cyagumyeho, impunzi zagumyeho, ntabwo kirarangira. Cyaratunaniye icyo kibazo rero. Nuko ahangaha ndagize avuga nti buri munyarwanda wese yagombye agashakisha mu mutwe, agashakisha ikintu cyatuma iki kibazo cy'ubuhunzi kirangira. Uwo niwo muganda nagerageje gutanga muri uwo mushinga, kimwe n'abandi banyarwanda. Murakoze rwose kuba udubwiye amagambo avunaguye rwose uko uwo mushinga wawe umeze n'ukuntu bitekereza. Nagira ngo nyine tubizeho rero, tuze nyine kuwo mushinga ubwayo, ariko gusa twibanda ku byerekeranye nyine n'uburyo ikintu cyitwa ubuhunzi cyacika burundu mu banyarwanda. Uratubwira no ku buryo burambuye uburyo mwebwe muri DVJP
mubibona uburyo mubona nyine ikibazo cy'ubuvuzi cyakemuka burundu hari ahantu mvuze mu kanya mvuga uti usanga impamvu ituma abantu bahora bahunga abandi nyine basimbara mu kiriya gihugu cyacu babyarabaye nk'aho ari gatebe gato cyangwa se nk'abyaye ndi bavuga ngo va muri agengemo ari uko usanga hatarajyaho ikintu cyitwa ubutegetsi bubereye abanyarwanda ubutegetsi butubereye ariko nyamara ku rundi ruhande hari abandi bantu bavuga ko ahubwo mu Rwanda ko ngo njye kuvuga mu cyongereza noneho kuvuga mu kinyarwanda ko people have no power that they deserve no kuvuga bafite ubutegetsi bakwiriye nyine niba kuko wiyemeye kuba nyine agatebo uyurivu nyine mu magambo mu kinyarwanda mbega no kuvuga ko abantu bafite ubutegetsi bari ku butegetsi mu gihugu ko aribo dukwiriye nyine kubera ko twemeye nyine tubemera tukabibuka kandi kurebye masekuru yose niba bahera ku ngoma ya cyami ukaza kugira Repubulika ya mbere ya kabiri ningi iriho usanga ko abantu abenshi bagenda bafite umuco wo kuyoboka wo kwemera bakayoboka batabajije ikibazo nta gutekereza nta kubaza ahantu harimo akarengane ibyo ni ibintu rwose gerageza ngo tugaruka ku mukanya kamwe uravuze uti abanyarwanda bafite ubutegetsi butababereye kandi ku rundi ruhande hari abemeza ko burya abaturage aho bava bakagera ku isi bagira ubutegetsi nyine bakwiriye muri make babuberanye nabo ko nyine babwemerera nyine bukabagenza uko baba nuko bagenza nagira ngo dusobanurire aho ubonera ko ubutegetsi buri mu Rwanda butabereye abanyarwanda duhera aho ngaho ntekereza rero ko ari impamvu itumaho ko iyo umuntu uva ubutegetsi butakubereye uhunga akantu uvuze mu kanya mvuti bafite ubutegetsi butabereye wagira ngo uvuge iki mu magambo asa karambuye bwana Aloyizi musomesha aho ngaho ntabwo navuze aho ngaho icyo navuze ni inzego z'ubutegetsi aha ngaha muri umushinga cyane yewe nk'uko wagiye ukurikira nka kiriya kiganiro natanze ikiganiro wahitishije mu kanya nibanda kuri sisitemu politiki ntabwo nibanda ku bantu ku bategetsi niyo mpamvu wumva nka kiriya kiganiro navuze ntabwo mvuga abayobozi aba oya mvuga sisitemu politiki ni ukuvuga inzego z'ubuyobozi n'ubutegetsi bw'igihugu izo nzego kandi nk'uko bagiye kumva ku kiriya kiganiro ntabwo navuze iz'ubu ngubu gusa mpera ku ngoma zose zagiye zisimburana urabyumva yego mwerekana ko ikibazo tuvuge impunzi tuzi mvuga byerekeranye n'ingoma za cyangwa ukuntu yaje kuvaho n'ingoma za gikoloni ariko ingoma ya gikoloni ikazana ubutegetsi bushya bushingiye ku mashyaka ya politiki ariko ubwo butegetsi bugiyeho twakopeye nako ntabwo no gukopera ahubwo nibo babidutegetse abanyamahanga abakoloni ariko bugiyeho buvanaho ingoma ya cyami nayo yarenganyaga abanyarwanda ariko bitera ubuhunzi ibyo turabizi urumva ko icyo kibazo kitakemutse ikibazo cy'akarengane twari dufite abanyarwanda bari bafite mu ngoma ya cyami ntabwo byakemutse burundu kubera ko byateye noneho n'ubuhunzi bw'abanyarwanda abandi banyarwanda noneho hakurikiraho hagiye ingoma y'ubutegetsi ishingiye ku mashyaka ya politiki twazaniwe ubwo butegetsi uburyo bwo gutegeka twazaniwe n'abazungu noneho bitera nanone ubuhunzi Repubulika ya mbere nayo ivanwaho none igiye kuvanwaho y'abasivili ahangaha nagira ngo icyo kintu onza kugira kuri sosiyete sivili bari abasivili nyuma hajyaho abaho kudeta ikorwa n'abasirikare nabo bigira abanyepolitiki ariko nanone haba izindi mpunzi nyuma nanone kugira muri 90 za mpunzi zahunze habuze igihugu n'ingufu za gisirikare bibaye urabizi cyakurikiyeho ni jenoside hako n'ubundi bwicanyi y'indengakamere impunzi nanone aho kugira ngo ikibazo cy'impunzi kirangire narusha urabizi byarusha ko byagenze ko batabahije amasezerano bagiranye byose bisubira irudubi urumva ko abanyepolitiki b'abasivili naho rero mvuga abanyepolitiki b'abasivili ntabwo bashoboye gukemura ikibazo cy'ubuhunzi bari ku ngoma yariho ya mbere yabaye Repubulika ya mbere ya Kayibanda na Parimehutu iya kabiri nayo yaje kujyaho ya Habyarimana n'ubutegetsi bwa gihugu igisirikare kuko
akoresheje kujyaho ku ngufu za gisirikare nabwo gutera ubundi buhunzi impunzi ikibazo cy'ubuhunzi kigumaho nyuma nanone intambara yabaye muri 1990 impunzi zo hanze zari zarenganye zitashye bakoresha ingufu za gisirikare n'ingufu za politiki ariko nanone ikibazo kandi ari ikibazo bashaka gukemura ikibazo nticyakemuka bitera ubundi buhunzi urumva ko ibibazo by'ubuhunzi ikibazo cyakomeje noneho bukaza ahubwo kwiyongera kurushaho aho rero navuze nti ese abanyepolitiki abasivili ko batashoboye kukirangiza abasirikare nabo bakajyaho ntibashirangize abasirikare nabo bari ari n'abanyepolitiki bikabananira abanyarwanda ikibazo kizangizwa nabandi naho ngaho ikibazo umutwe w'ikiganiro navuga uti niye mpinduka izakemura burundu ikibazo cy'impunzi cy'abanyarwanda byabananiye batarabishoboye abasirikare ntibabishoboye bakoresheje ingufu za gisirikare bakoresheje n'intwaro zikomeye abanyepolitiki ntibabishoboye bakoresheje n'intwaro za politiki ariko ntibishoboke bizagenda gute iki ni ikibazo numva n'umunyarwanda twese turakibaza yego rwose abantu barabyibaza ndagira ngo tubwire mu magambo avuga ngo nose nyine murabona byagenda gute mufite se umuti rwose mwa proposa nakwita umuti w'igitangaza solution miracle umuti rwose waba ari igitangaza cyangwa ku buryo rwose icyo kibazo wagikemura uretse wera ko mwabitubwiye mugera nyine amagambo avunaguye mu kiganiro yo mwatwijeho mu kanya gashize ariko se ndagira ngo nyine usanga ubutugayo rero ndebe ko noroze kuriraho ngira ngo ubone nyine ukusobanura nyine ku buryo bwimbitse noneho umuti w'igitangaza mufite nuwuhe watuma koko icyo kibazo gikemuka burundu kwenda ko muravuga ngo ibintu katuma ikibazo gikemuka burundu icyo gihe rwose n'ikintu rwose gusa abanyarwanda bose banyotewe bakeneye kugira ngo babe bakumva noneho tuze rwose kugeze ku buryo rwose bwimbitse kurushaho rwose bwanarize musomesha hano rero nicyo nkigera tuvuge yewe nakubwira ko naravuka mu Rwanda kugira ngo wumve kimwe mu bitekerezo byatumye kugira ngo iki bintu bitekerezo cyane naravuka mu Rwanda ndi muri société civile n'umuryango witwa Riprodo rurazi mu Rwanda noneho icyo gihe narenganuraga abantu barengana bo bayi impunzi ndavuga nti ubwo kimwe mu bintu nazize nuko nigishaga abantu amategeko agenga ifatwa n'ifungwa mu Rwanda noneho iki ni kimwe mu bintu nazize bo urumva icyo gihe nibwo natekereje ndavuga nti ndabizi neza n'ubundi ko abantu dufite ibibazo ariko dufite ibibazo tutareba mu kuri tugiye mu ibyo bibazo ubwo nahise mvuga nti niba umwavoka ureshaka kurenganura abantu ukazira kurenganura abantu ukoresheje amategeko yashyizweho n'abategetsi atari wowe wanayashyizeho ukabizira aho hari ikibazo ndavuga nti ikibazo ntabwo kiri ku bantu gusa ikibazo kiri muri sisitemu aho rero niho kugira ngo abantu badukurikire batwumve turi muri sisitemu ni ukuvuga ni umugerekeranye na za nzego z'ubuyobozi ziriho zidashobora kurengera n'umwavoka ushaka kurenganura abantu urankurikira ndakumva rwose aho ngaho badukurikire batwumve ni ukugira ngo wumve navuga nti aha hari ikibazo dufite sisitemu yacu ntabwo yubatse nyabwo kandi koko nibyo urebye inzego z'ubuyobozi uko zimeze babizi nuko nabivuze ni ibintu twazaniwe n'abanyamahanga n'abazungu bazanye aho batubwira ko tugomba demokarasi mu Rwanda igomba kumera n'ibicyo byose ariko ntabwo abanyarwanda twagize uruhare kugira ngo ubwacu ducukumbe turebe ikintu cyavanaho ingoma ya cyami yariho ariko tubarebye tubyita ariko bituvuyemo twebwe abanyarwanda ubwacu oya twe n'abakoloni baza batubwira bati mushyiraho amashyaka ya politiki nuko iwacu dukora nuko ubutegetsi n'ubundi turabidutegeka gutyo amategeko badushyireho badutegeka ayo tugomba gukoresha uko tubikora nawe urabizi neza ko nk'amategeko twize twebwe abanyamategeko ni amategeko ni kopiye kore ni amategeko y'abazungu y'ababirigi n'abafaransa twateretse ku mategeko yabo ni amategeko avuye mu muco w'abanyaburayi ariko atari ayacu ubwacu aha niho ubonera ko ikibazo ntabwo ari abanyarwanda dufite gusa cyabaye ibihugu byose byakoronijwe n'abanyamahanga byakoronijwe kuko burya sisitemu zacu ntabwo ari kurwanisha
none se wenda guciye mu jambo gatoya ntubona ko se habaho ibintu nakwita les valeurs universelles ni ukuvuga indangagaciro rwose zakubahirizwa mu Rwanda muri Amerika muri Afurika mu Burayi ntazo ubona wemera ko zaba wenda uti rwose utiri ureba imico n'ibihugu ntabwo se wemera ko nyine hari indangagaciro rwose ziba zifite gukora mu Rwanda zikora no ku isi yose cyane rwose nyine nka nibyo nizoshingiraho nanjye mvuga nti byerekeye n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu izo ni universelle umuntu wese agaciro k'umuntu wari wese abantu bagomba kurikirana izo ni indangagaciro universelle ziriho aiza universelle ariko mu byerekeranye no izo za universelle nyine indangagaciro zihuza abantu zihuza abantu bose bahuriyeho muri make abantu bose bahuriyeho ariko aho nyine izo ndangagaciro z'abantu bahuriyeho ugomba nyine kuzinjiza mu muco w'abanyarwanda umuco wa buri gihugu wabyumva ukumva byagenda gute mu Rwanda dufashe urugero nk'uru mu Rwanda ariko turimo tuvuga ukumva byagenda gite gute mu Rwanda ubwabyo uramutse ufateye tuvuga indangagaciro yerekeye tuvuge wenda kubahiriza uburenganzira bw'umuntu tuvuge wenda kubahiriza ko umuntu agomba kubaho atagomba kwica undi urabona mwabihuza gute n'umuco wa Kinyarwanda kandi zo umuco wa Kinyarwanda nyine ahubwo umutegetsi iyo umubangamiye kwica nyine gukuraho naho rero nakubwiye nti urabizi neza ko mu byerekeranye n'inzego z'ubutegetsi iwacu nikiwe n'ahandi bavuga ko nyine ubutegetsi bufatwa n'abantu bo mu mashyaka ya politiki sibyo yego urugero ntanga no mu kiganiro tugeze kugirana nawe kubyerekeranye n'aya moko y'abahutu abatutsi n'abatwa ariko nabwo mvuga kubyerekeranye n'ubutabera tujye ku butabera nibyo ndangansi nkashimangira avuga nti ntabwo washaka ko ubutabera bwigenga nusangiza ubuhe abanyepolitiki baba ari bo babuyobora ibyo rero je umushinga muri uyu mushinga w'ubwiyunge nyakuri mbona ko bidahwitse ntabwo ari ibintu bihwitse ibyerekeye inzego zerekeranye voilà nicyo ntabwo aho ushaka kugera rero nyine umbaza uti boda byagenda gute inzego zose zirebana n'ubutabera inzego zose zirebana zerekeranye n'ubwiyunge inzego zirebana n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu inzego zirebana n'umuco w'abanyarwanda inzego zirebana n'itangazamakuru kubyerekeranye no kwisanzura ubwisanzure umuntu akavuga ubwisanzure bw'umuntu akavuga icyo atekereza ntubizire izo ni inshingano zagombye gufatwa n'abantu bo muri sosiyete sivile babandi baharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu niba arimo kubyumva neza wowe uravuga ko inzego zose zifite aho zihuriye n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu zifite aho zihuriye n'ubutabera zifite aho zihuriye n'ibyerekeye nyine kuvuga ibyo utekereza kuvuga iby'itangazamakuru ko bitagombye kuba mu maboko y'abanyapolitike aho kugira ngo bijye kuba mu maboko ya sosiyete sivile niba mbyumvishe neza niko byumva nawe niko uvuze yego rwose byagombye kujya mu maboko ya sosiyete sivile bakaba aribo bayobora izo nzego batarinze kwitwa abapolitisiye bavuye ngo bagiye mu mashyaka ya politiki donc urabizi neza ko ubundi ibyo byose tuzi ko ubutegetsi bw'igihugu bufatwa n'amashyaka ya politiki voilà noneho bakarwanira ubutegetsi bakabuharanira ariko nyine noneho bagira n'ibyo cya kibazo bambazaga ugasanga bamara kujya mu butegetsi kandi bavuga ko bagiye kurenganira rubanda rimwe na rimwe ndavuze ngo rimwe na rimwe bakarenganya rubanda kandi aribo bashinzwe kubarenganya aha rero niho mvuga nti hagombye kujya za nzego bavuga ko barengera inzego bagombye kuziha abantu batari mu mashyaka ya politiki badaharanira imyanya yo kuba ba perezida wa repubulika badaharanira imyanya yo kuba abaminisitiri abo ngabo bakaba aribo bayobora izo nzego cyaba inzego n'abantu batari mu cyaka ya politiki noneho se abanyapolitiki bagakora iki abasanzwe yindi bakora iki kuko umunyapolitiki waba watsinze kandi abatsinda avuga ati mfite porogaramu ishyaka ryanjye rifite porogaramu ivuze gutya muri urwo rundi nzakora iki ngiki muri uru nzakora iki ngiki mu bucamanza nzashyiraho inkiko zimeze ngo nzashyira gute muri byerekeye itangazamakuru nzakora ibi n'ibi none se ubwo yashyira ate mu bikorwa bye gahunda y'ishyaka rye kandi aba yatsinze amatora kandi umaze kugezayo
nibyo nkubwira nti ahangaha bo nyine hari inzego z'ubutegetsi izo ntabwo ari sosiyete tuvuge urabona byerekeye na politiki y'abanyamahanga, politiki yerekeranye n'ubuhinzi n'ubworozi, politiki yerekeranye n'ubucuruzi, politiki yerekeranye n'ubuganga. Izo ni politiki zagombye gufatwa n'abategetsi bo mu mashyaka ya politiki. Nibyo muri kiganiro n'uvuga nti hagombye kubaho politiki y'ubutegetsi bw'igihugu, hakaba na politiki yerekeranye no byerekeranye ku kibazo cy'ubuhunzi turi kuvuga, politiki yerekeranye no guhuza abanyarwanda niyo nita politiki mpuza abanyarwanda. Ipolitiki yerekeranye mpuza abanyarwanda niyo politiki y'ubwiyunge, politiki y'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, politiki y'ubutabera. Izo ni politiki zitagombye gukorwa, iyo ni politiki yagombye gukorwa n'abantu batari mu mashyaka ya politiki, bakayobora inzego zerekeranye n'ubutegetsi bw'igihugu. Ariko inzego zirebana ko ubutabera ntabwo ari ubutegetsi, ubutabera ntabwo ari ubutegetsi, ntabwo ari ubutegetsi bw'igihugu, nk'uko no muri za ntuza tuvuga za pouvoir judiciaire mvuga ko yagombye kuba mu gifaransa nahita pouvoir de la justice de la réconciliation, ni ukuvuga ubuyobozi bw'ubutabera n'ubwiyunge. Butari ubutegetsi buvuga ngo kuko ntabwo burya ubutabera ntabwo ari ubutegetsi mu by'ukuri, nuko bo bakira bareba ko inzego bareba ko amategeko abacamanza ntabwo ari abategetsi. Kimwe n'abahuza ahangaha mvuga nk'abahuza bahuza abantu kugira ngo bashobore gukemura ibibazo byabo, ntabwo ari abategetsi. Abacamanza ntabwo ari abategetsi. Abantu baharanira umuntu uyobora tuvuge n'iza komisiyo za réconciliation ntabwo ari ubutegetsi bw'igihugu, no, ntabwo ari mu butegetsi, ntabwo ari muri pouvoir executive. Urabyumva, muri bwa butegetsi nyubahiriza amategeko, cyangwa se ntabwo ari mu butegetsi nshinga amategeko, ubutegetsi bwa pouvoir legislative ntabwo ari abategetsi bacamanza. Urwo rwego rero rwa gatatu rwegeranye n'ubundi burya ntabwo ari ubutegetsi bw'abanyepolitiki bo mu mashyaka. Urabyumva? niba mwumva neza babare rwose ko tubasubiramo kugira ngo byumvikane neza. Ubundi twari tuzaga tuzi ko ugira ubuyobozi bw'igihugu wabwize nyine za nzego eshatu nyine le pouvoir exécutif, no pouvoir législatif, no pouvoir judiciaire. Ni ukuvuga ubutegetsi nyine bushyiraho nyine bwubaza itegeko, ubutegetsi bushyiraho amategeko, n'ubutegetsi nyine bw'ubutabera. Wowe urumva ubutegetsi bw'ubutabera butagombwe gufatwa n'abayobozi nadakora ubutegetsi cyangwa se n'ishyaka ryaba ryatsinze, ahubwo bwakorwa kuvuga mbega na société civile muri makeya, kuvuga abaturage ubwabo nyine kuko aribo bazi baharanira inyungu zabo muri makeya cyane rwose. Wabyumvise nibyo rwose. Ikaba kandi ubuyobozi bw'ubutabera n'ubwiyunge ikaba ari ubuyobozi bukomeye cyane, bukomeye nk'uko bukomeye cyane bukomeye ku buryo bukomatanya nyine za nshingano zose naguhaye nakubwiye zerekeranye n'umuco kuko burya amategeko ava no mu muco w'igihugu. Burya umuco bavuga mu gifaransa bavuga ko ni source du droit, la culture c'est une source du droit. Ni isoko rwose y'amategeko. Nibyo rwose nibyo, hari amategeko amwe nyine aturuka nyine mu muco w'ibihugu kandi birumvikana rwose koko hari ibihugu bimwe usanga mfate urugero rwose rufatika bemera ko umuntu afite gutunga abagore benshi, umuco wabo niko wabimenyereye, mu gihe hari ahandi bavuga ko umuntu agomba gutunga umugore umwe. Rero fata urugero rumwe ngaho kugira ngo uvuge ko amategeko nyine aturuka nyine mu muco gusa. Ndagira ngo numve kugira ngo byumvikane neza. None se ubwo ishyaka ryaba ryafashwe nose wemera ko muri devention bemera ko nyine habaho demokarasi, hakaba amatora, noneho ishyaka ryatsinze cyangwa se abantu batsinze bishyize hamwe ku buryo bashyira mu bikorwa gahunda zabo baretse abaturage? Ndabyemera. Abanyepolitiki ntabwo ari ukuvuga ko nibyo nkubwira, ntabwo ahangaha no kugira ngo byumvikane ko niho mvuga nti abanyepolitiki, abantu bo mu mashyaka ya politiki
n'abantu bari mu societe civile n'amadini nayo kuko amadini buryo nawe ikintu yavugaho afite uruhare rukomeye cyane mu byerekeranye n'imibanire myiza y'abantu n'imibanire cyane cyane ku kibazo cy'ubwiyunge n'ikintu amadini agiramo uruhare rukomeye kugira ngo cyane mu byerekeranye n'imbabazi o pardon ubwiyunge n'ikintu burya amadini agiraho akazi gakomeye nayo ntagomba guhezwa nyine naho ngaho mvuga nti ubwo buyobozi n'ubutegetsi bw'igihugu byagombye bamwe bakagira inshingano zabo abandi bakagira zabo abanyepolitiki ubuyobozi batorwa nyine mu mashyaka ya politiki agagombaho akajyaho nk'uko bisanzwe muri demokarasi nyine ariko n'ibyo nkubwira ni sosiyete sivile n'amadini nayo hari ikiganza ngeze gukora n'isemi amashyirahamwe n'amadini nayo yubaka demokarasi burya ntabwo demokarasi ntabwo yubakwa n'abanyepolitiki mu mashyaka gusa ndagira rwose udusobanurire kuko ndacyafite akabazo ko kugira ngo menye uruhare rwa sosiyete sivile. Ese sosiyete sivile ifite kwijandika rwose ndivuze bishaka kwijandika mu bikorwa bya politike ikajyamo igakora ibikorwa bya politike nyirizina kuvuga ikayobora cyangwa se ubwibereyeho kureba abayobozi ababa batsinze cyangwa batatsinze kugira ngo ise nkaho iri hejuru imenye ko umuntu uri ku butegetsi atangiye kurengera kugira ngo abwire abaturage ati uyu muntu arimo ararengera ryo yabembere se arimo kubakorera mbega nk'aho urwego usanga rugenzwa nyine ruhagarara nyine abaturage kuko ni sosiyete sivile nyine ni abaturage ubwabo nyine abaturage kugira ngo bahindukire aribo baza gukora ibikorwa bya politike ngewe numva hashobora kuba harimo ikibazo nabumva aragira umubiri rwose nabo bagenda batwandikire batubwire niba ikibazo irimo yumva nabi cyangwa niba badusobanura kugira ngo twiyumve neza ko sosiyete sivile yemerewe kwinjira mu bikorwa bya politike nyirizina ikabikora nyine aho kugira ngo nyine ahubwo iharanire nyine inyungu z'umuturage kugira ngo nyine agira atarenganywa n'abayobozi baba bari ku butegetsi nakora rwose kugira ngo ukosobanura neza kurushaho kugira ngo abantu babyumve neza hari akantu uvuze mu kanya uti amadini na sosiyete sivile nabyo ubwabyo nyine byubaka demokarasi nyine kubaka demokarasi kuko niba kubyumvaga ntabwo ari ukugira ngo yijandikemo ibikore nyirizina ahubwo dutekereza ko abantu b'abayobozi nyine nk'abantu b'ubucamanza rwose bagomba kuba bigenga nyine badafite aho bahuriye n'abanyapolitike kuko ibyo bwa mukanya abo twita gutandukanya inzego z'ubutegetsi ku buryo rwose uri perezida w'igihugu atajya kubwira guha uri minisitiri w'ubucamanza cyangwa se ndakomeza tuvuge atajya guha umucamanza runaka amabwiriza y'uburyo ari buca urubanza ibyo birazwi mu Rwanda ko bikorwa cyangwa se usange agiye kubwira abadepite uko bari bushyire amategeko cyangwa se uko bari bugenzure kanaka usanga mu by'ukuri ubutegetsi n'abategetsi nyine executive usanga akariyo ifite ubutegetsi bwose nk'aho yabubize cyo ni ko bimeze sinzi rwose rumva uko kugira ahubwo we ruhande kugira ngo atandukanye nyine izo nzego rwose buri rwose rube rwigenga rukore ku buryo bwisanzuye aho kugira ngo umuturage cyangwa se sosiyete sivile ize ihindukire nyine aba ari ibyikorera numva harimo akabazo ngewe sizina bose basobanura neza kurushaho kugira ngo byumvikane nagira ngo wibyumva mu buryo bwa politiki mu buryo bisanzwe voilà il faut que gusohoka muri système voilà sohoka mu myumvire usanzwe uzi y'uburyo zituma inzego zikora ubisohoke ushobora kwisohokamo reka ngo urugero kugira ngo ushobore voilà kugira ngo byumvikane neza reka duhere tuvuge tujye kugira ngo mbigereranye n'ubutabera sibyo reka wumve mu butabera par exemple sibyo wumve urugero nko mu butabera uzi neza ko mu butabera dufite abacamanza inkiko n'abacamanza baca imanza bakarenganira abantu urabyumva yego ku byerekeranye n'ubwiyunge nabwo mu bintu mvuga byafasha abanyarwanda kwiyunga ni icyo nita ubutabera buhuza abantu bukanabunga yerekeye na mediation mu gifaransa urabizi mediation uzi ko bigenda abahuza n'ahanga mu bihugu byateye imbere ni ubutabera bushyashya bwunganira ubucamanza bw'abacamanza bo mu nkiko urumva nkanjye ndakubwira ko nakoze iyi formation rwose ndabikubwira nakoze formation mu byerekeye na mediation n'izi mediation specialisation muri mediation ni ubutabera buhuza abantu ni ukuvuga ko abahuza nabo
bunganira ubutabera bw'abahuza ni ubutabera nabwo kuko bufasha ubutabera umuhuza afasha abantu bafitanye ibibazo kugira ngo babyikemurire urankurikira aho ngaho les médiateurs hino mu bihugu by'Iburayi ari médiateurs zuko abo ari médiateurs muri za nk'aba médiateurs abantu bashobora gufasha abantu noneho byo bita nka justice réparatrice muri justice réparatrice ubutabera buhuza abantu bukanabunga no butabera bushyashya ubungubu bugezweho hano Iburayi bwavuye cyane cyane bukomoka muri za mu bihugu bya za Canada na za Nouvelle-Zélande kuko basanze ko kuko babona ko system y'ubucamanza isanzweho babona ko abantu bajya kuburana bakarangiza inzingo zose ariko bakarangiza ikibazo batagikemuye badashoboye kugira ngo ikibazo cyabo ntikirangire ku buryo abantu bashoboye kubona umuhuza akabafasha kugira ngo bakikemurire biba byiza kurushaho aho ngaho turumvikana rwose nk'aho ngaho n'urugero nguhaye ku byerekeranye n'ubutabera burya abahuza rero nabo burya ni abantu bafasha ubutabera kugira ngo bugerweho neza numva rwose bikomeye kubikumva afatirwa wenda ntekereza ko uburyo turimo ntabisobanukirwa neza nuko ndimo gutekereza ko mu mitekerereze ya system isanzweho nyine yuko ku buryo rero gusa akantu uvuze numva wenda kawuzwa n'umuco wacu mu Kinyarwanda kuba tuzi ikintu cyitwa ikintu gisa nkaho ibintu bita gacaca mu muco wa Kinyarwanda gacaca tuzi neza rwose ko byari ibintu abanyarwanda bakoreshaga abantu bahuraga hagasohokamo ukuri kunga hatagamije mu by'ukuri ikintu cy'ingenzi hatagamije gucira umuntu urubanza ngo abe bamumanika cyangwa bagira gute ariko hagamijwe gusa kugira ngo barebe ukuntu abantu bongera babandi nubwo umuntu wahemukiye undi akabyemera bakamuca ikintu udakora bikumvikana ariko hagamijwe mu by'ukuri ikintu cyangwa kigamijwe ari ukugira ngo bongere babandi sinzira nk'iyo kintu cyitwa gacaca mu muco wa Kinyarwanda ntekereza ko hari ukuntu rwose sinzi niba rwose wabisobanura neza kurushaho kugira ngo abanyarwanda bumve kuko iyo mitekerereze yanyu no myumvire yanyu muri DVJP ahantu yaza guhurira nyine n'umuco wacu wa Kinyarwanda kugira ngo abantu bashobore nyine kubana bumvikana kandi bubahana kandi yasize mu nyine bwa mukanya numva nyine ahubwo banabihuza nyine n'izo ntego z'umuryango wawe kugira ngo rwose abanyarwanda babyumve neza tubereye ku ngero zifatika mu muco wacu wa Kinyarwanda urakoze aho ngaho rwose utangiye aho ngaho rero rwose utangiye kubyumva neza uye na gacaca tuvuge ibyo nkubwira nyine nita ubutabera buhuza abantu bukanabunga nibwo nyine bita nibyo mu gifaransa bita mediation na justice réparatrice ni ubutabera bufasha abantu kwiyunga wabyumvise rwose burya gacaca mu muco uko twagiye kera uko byari bimeze bwari ubutabera bwafashaga abantu kongera kubana neza urumva aho usanga bitandukanye nyine n'ubucamanza bwabo bundi twazaniwe n'abazungu bwo ujya mu nkiko ukava mu rukiko rw'ibanze ukajya mu rukiko rukurikira ukajya muri za gasesa ariko murarangiza mukava muri gasesa bantu bavuye umwe akavamo atsinze undi atsinzwe ku buryo bwa butabera buba budafasha abantu kongera kubana neza urabyumva aho bitandukanira rero bituma nubwo aho rero ni nayo mpamvu nashatse kugira ngo nige ibyo bintu byerekeye n'ubutabera buhuza abantu kandi bukanabunga kuko bwo bufasha abantu kugira ngo ari bo bagira uruhare runini mu kwikemurira ikibazo babifashijwemo n'umuhuza ntabwo umuhuza rero icyo gihe aba ari umucamanza ntabwo umucamanza afasha abantu kuvuga ko yarabyize afite za tekinike afite ubumenyi yabonye bwo kugira ngo yafashe abantu kugira ngo bashobore kwikemurira ikibazo babandi bafitanye ikibazo bakabyikemurira babifashijwemo na wa muhuza biba byiza kurushaho iyo abantu bikemura ikibazo batagikemuriwe n'undi muntu w'umucamanza wundi wo hanze nubwo yakurikiza amategeko y'intuza ariko burya abantu iyo bikemura ikibazo biba byiza kurushaho kuko baba bakizi kurusha uko banagisobanura bakizi kurusha
babandi bashaka kugira ngo babafashe kugikemura ayo kurusha babacamanza. Ariko umuhuza rero kubera ko aba yabumvise abajya hagati adafite ntabwo nawe ntagira aho bagamira kumwe cyangwa kumwe, ariko abafasha babandi, ariko ntavuga ngo hari itegeko agiye gukoresha bakurikiza kugira ngo nta gihano atanga. Umuhuza nta munyagihano atanga, ntabwo ari ubutabera buhana, oya, ni ubutabera bufasha abantu kongera kubana nk'uko babivuze, noneho binafasha cyane cyane ku bwiyunge rero nyakuri bw'abantu bafitanye ikibazo, kuko umwe yumva akababaro k'undi, undi nawe wa wundi wahemukiwe akumva agashobora wa wundi wamuhemukiye agashobora kumwumva neza, iyo bashoboye kwicarana bagakemura ikibazo bafite umuntu uyifasha muri wamuhuza. Aho rero ubutabera nibwo bwiza cyane, kubera ko bwo nyine numva ko ni moderne, ni mu gihe bigezweho, ntabwo ari kimwe kera muri za gacacu iwacu, ntabwo abantu babaga bari barize, ariko babifite mu muco, babifite koko, byari byiza ko tubyumva. Ubu rero nabyo muri gacaca nshyashya ntabwo ari ntayita gacaca, kuko iryo jambo nyine ni irya kera, ariko kandi ubwo butabera nyine baba bafite umuntu uba warabyize warabihuguriweho, ufite uwo muhuza agafasha babandi gukemura ikibazo cyabo, noneho abantu bakongera bakabana neza nta mahane. Ikibazo rero kivukira ahangaha rero rwose, niho ngira ngo tuvuge ibintu byumvikana rwose umunyarwanda yumva. Dufate kuri urugero rwa gacaca, tuzi urugero rwakoraga rwose, yakoraga neza, umuntu bakamuca ikiru, ntabwo cyabaga ari igihano, ni ikiru, icyo kiru ndetse akenshi bakanakireba bakurikije n'umutungo we, ntibaca umuntu ibintu bazi neza ko atashobora kubona, kuko haba hagamijwe mu by'ukuri ikintu cyo kugira ngo ikosa yakoze ribe repare, ni ukuvuga nyine asa nkaho mbega yumvise ko yakoresheje koko, asaba imbabazi n'abamugira abandi. Noneho rero iyo urebye uburyo gacaca zakoreshejwe muri cya gihugu cyacu, ntabwo turindaho cyane kubera ko twakoze ibiganiro birambuye cyane byerekeye ku gikoresho gacaca zakoze, ntabwo ufite ubwoba ko noneho se hari abantu nabita mu Kinyarwanda barekipera bafata ubwo buryo bwo gukora, ahubwo basanga babugoronzoye, bariko bagiye kukoresha mu nyungu zabo, hajyaho izihe mekanisme zatuma ibyo bitaba, byuko ubwo buryo bwo gukora bushya burimo kuvuga butaba récupéré par, butakwigarurirwa noneho na wa muntu ufite executive wavuze hejuru, wawurigire watsindiye amatora uyo muyobozi gire umutegetsi kwa, kubera ko yakwivamo ko ubutegetsi bwe babwambuye, kubera ko atagifite uburenganzira mu gucira imanza, mu kubahana, mu kubafunga, kugira gute hashyiriweho izi mekanisme zatuma atabyigarurira gusanga ari babikoresha. Sibyo se nyine voilà. Ubwo rero tugarutse nyine kuri cya kibazo cyawe cya mbere, nyine niho nyine voilà, nibyo nkubwira wabyo, ahubwo aho ngaho utangiye kugusha ku ngingo, nuko nyine za izo nzego zerekeye na gacaca tuvuge twakwite ko ari gacaca nshya, nako ntabwo ariko nabita, ariko ni ubutabera bushyashya, ubutabera buhuza abantu bukanabunga, kandi nabwo ntabwo ari ubutabera bwunga muri make kwa bwise, voilà, ubutabera bwunga, ariko nabwo ni ubutabera butasimbura ubucamanza busanzweho, ni ubutabera bwabwunganira, urabyumva. Naho ngaho nibyo nkubwira nyine ko hejuru muri za nzego zabo z'abayobozi babo bahuza bo hejuru, bo mu buyobozi bukuru bw'igihugu bugenga ubwo butabera n'ubucamanza ndetse bw'abacamanza, bugomba kuyoborwa n'abantu batari mu mashyaka ya politiki, voilà. Naho nyine naho ngaho nkubwira, kubera ko nyine voilà, niyo mpamvu nyine bwa buyobozi bukuru bwo hejuru, bwo hejuru, tuvuge ugereranye, nukugereranya ariko ntabwo ari byo, ugereranye tuvuge na minisitiri w'ubutabera, sibyo? Ariko wibigereranya ko icyo gihe minisitiri w'ubutabera ntabwo yabaho, urumva, kuko minisitiri nyine ubundi aba ari muri pouvoir executive, muri guverinoma pouvoir executive, voilà. Ariko muri none rero mu byo ngani rwa rwego rukuru nita ubutabera urwego rukuru rw'ubutabera n'ubwiyunge, ariko rwa rwego rukuru ruyobora
abacamanza bo mu nkiko n'abahuza bo muri ubutabera zihuza abantu kandi zikabafasha kwiyunga. urwo rwego rukuru nyine ntabwo rwaba ruyobowe n'umuntu wo mu mashyaka, nibyo mubwira nyine ni umuntu wo muri sosiyete sivile, ni muri ba bandi wa wundi utagize aho urira n'amashyaka ya politiki. ayo nyine niyo garanti, voilà, niyo garanti ni kimwe cy'Rwanda tugira nyine cyatuma nyine hatabaho kwa kwigarurana bwa mukanya nyine. nicyo cyaba ni icyizere, niyo cyahubwiye icyizere bw'ubutabera, kuko bwa butabera bwa bucamanza na bwa butabera bwaba buvanywe mu maboko y'abanyepolitiki bo mu butegetsi bw'igihugu, ntabwo bwaba muri guverinoma. Voilà, muri make ntabwo umuyobozi mukuru w'urwo rwego rukomeye rwo hejuru ntabwo yaba ari umwe mu bantu bagize muri guverinoma, yaba ari urwego runuza rwose. nibwo bwa bwigenge bw'ubutabera rero nyine naho ngaho ngera, nibwo bwa bwigenge bw'ubutabera bwagerwaho, nibwo bwa bwigenge bw'ubutabera niho bwagerwaho, kuko bwa butayobowe n'umuntu uri muri pouvoir executive. Okay. Ko ari kubyumva abumva radio Urumuri nabo baragira ukuntu ugiye gutekereza ubwo nyine uko nyine mubyumva muri DVJP. Rero nagira roze bihuze na kwa kundi watanze uvuga uti nizihe mpinduka zatuma ikintu cyitwa ubuhunzi bucika burundu mu Banyarwanda. Urugero muduhaye bw'uburyo ikintu nakwita ubutabera bwakora. Hari ubundi buryo mwashyiraho izindi system, izindi mpinduka mwashyiraho zatuma nyine ikintu cyitwa ubuhunzi mu Rwanda gicika. Ubu nanze kwirirwa mvuga ko n'ubundi FPR nayo ubwayo yaje mu nshingano zayo ivuga ko rwose mu kintu yimirije imbere izakuraho ikintu cyitwa ubuhunzi n'igitera guhunga. Ariko n'ubu urabona ko impunzi ziri ubu ngubu zishobora kuba ziruta izari ziri icyo gihe nyine batera. Noneho ndagira ngo dukoreka noneho ikiruru cyagaragaza no byerekeye izo mpinduka zo ku buryo rusange muri administration generale Rumanye no byagenda gute kugira ngo cyagira ikintu nyine guhunga n'ubuhunzi kiveho. Ibyo wibereba no kugira abantu batumva ko wibirebera mu butegetsi buriho ubu ngubu, urabyumva. Ntabwo uvuga ngo mvuge ngo ni ibintu byakorwa n'ubutegetsi buri Kigali bwonyine, oya. Ni ibintu byakorwa n'Abanyarwanda twese, bifate mu buryo bwa system. Iyo winjiye system ntabwo uyishyira muri regime politique munuza iriho cyangwa se indi ngeri, oya, nuko banza ugahindura system politique n'ibintu bireba. No gose nabyumva rwose. Wivugangirize noneho wowe uko iyo system nyine izo mpinduka zaba zimeze ko system yabishushanyije gato amagambo avunaguye twumva yabiteye noneho. Nyine nibyo ntabwo ahangaha najya muri detail urumva ko ntabwo nazijyamo mu nkura mu bintu byose mbijyamo. Icyangombwa ahangaha kuko ni ibintu byigomba kuganirwaho, kandi nanjye ntabwo nakubwira ngo ibyo mvuze gutya ni ihame, oya, ni ibintu byo kuganirwaho. Ni igitekerezo, urumva, ni igitekerezo kimwe n'abandi bantu bafite ibindi bitekerezo. Hari abantu bafite ibitekerezo ahangaha ndabivuga mu buryo rusange bw'uko hari n'abantu batuvuge urabizi neza byerekeye no system bavuga bati, hari n'abantu bigeze kuvuga bati twagombye kongera gusubira muri monarchie, tuvuge monarchie, abandi bakavuga monarchie constitutionnelle, abandi bakavuga tuvuge hari nk'ishyaka ryigeze nanone kuvuga ryigeze gutangaza kuri internet ishyaka rikorera mu buhungiro rivuga bivuga urugero mfata bavugaga bati n'abashimiye cyane kubera ko hari abantu nibura bo batekereza kuri ibyo bintu bavuga ati ture ese siste aho kugira ngo bavuge ngo ujye mu matora cyangwa kugira gute no, bavuga bati dutekereze kuri system ituma Abanyarwanda tubana mu gihugu. Iryo shyaka ryaravuze ngo biyo byavugaga byerekeye n'ibyo kugabanya umutegetsi hakurikijwe amoko y'abahutu abatutsi n'abatwa, wabyumva. Bashaka ibitekerezo jewe mbabwira nanjye mbasubiza kubera ko ntabyemera, mbasubiza mbabwira n'impamvu zose n'icyo byose, urumva. Bashakaga ibitekerezo mu Banyarwanda bose kuri internet babitishijeho, urumva. Nabo ndumva ko n'abantu nabo bari gushakashaka ikintu kimwe n'abandi bavuga bati twajya muri monarchie constitutionnelle, abandi urumva ni igitekerezo cy'umushinga, n'abandi hari n'abandi bafite ibindi. Ariko ni byiza ko abantu tekereza effectivement kuri system. Nicyo kintu cyangombwa ahangaha, nuko abantu twagombye kumva ko
system dufite politique uburyo ntabwo itubereye ari nayo mpamvu bidashobora gutuma abanyarwanda tubana mu gihugu ntabwo ari ukuvuga ngo ni umuntu kanaka umutegetsi kanaka ejo navaho ngo ni kanaka undi ngo ni kanaka wabiteye undi ngo ni kanaka wabiteye ntabwo ari byo twese abantu ntabwo ari byo byonyine ntabwo ari byonyine abantu twese abategetsi byacu bagira uruhare mu kuza ariko ntabwo ari bonyine ni twebwe ni muri ni uburyo hari kuvuga nk'ikintu cyerekeranye n'umuco ufite mubi w'abanyarwanda wo guhakirizwa urwacyaturimo ibintu cyo kwemera ibitekerezo by'umuntu ntuhakane tuvuge nk'ibitekerezo bibona ari bibi by'umuntu uri mu butegetsi uvuga uti ibyo ntabwo ari byo kandi bigoye ku magaragaro woye kubijyamo n'urugero nguhaye memo n'utari mu butegetsi nta hanze mu buhungiro hari abantu ndabikubwira nawe urabizi hari abantu bavuga ibintu bakabifata nk'aho bari mu Rwanda nk'ari abategetsi abantu bakabikurikira kandi ari ibintu byumvikana ko atari byo urakurikira dufite mu muco icyo kintu nidadahinduka impinduka mvuga yewe nigomba kuba muri twebwe mu bitekerezo bishya bya politiki bikava mu mitwe yacu no mu mitima yacu ahangaha mu mpinduka tugomba gukora ntabwo ari ibyo mvuga navuze muri cya kiganiro ntabwo ari impinduka yo kuvuga ngo havuye abategetsi hajya abandi nabo bakora nk'ibyo abandi bakoze n'uburyo nabivuze muri cyo kiganiro dushire ku bute ifo oze tugatekereza tukajya kure tugacukumbura tukajya mu mizi y'ibibazo byacu urumva noneho tukamara kujya mu mizi tutagiye kuhavuga ngo ikibazo ni kanaka biteye ibyo bintu ntabwo tugomba kwirenga tukireba mu ndorerwamo tukareba buri wese umunyarwanda wese hano rero nibyo nkubwira ntabwo njya muri detail ndazifite rwose mu nyandiko nshatse ndaziguha ariko icyangombwa ni iki ni uko abanyarwanda turenga nako dushirika ubute kandi tukareba ukuri nibyo radiyo urumuri mu ngamije imbere tugashaka ikintu tukajya mu mizi y'ibibazo byacu noneho ibibazo mu mizi y'ibibazo tugashaka ikintu cyatuma ahangaha turi kuganira ku byerekeranye n'ubuhunzi ikintu cyatuma ubuhunzi bucika burundu iki ni igitanga hari n'abandi bafite n'ibindi ariko ni byiza ko abantu babicukumbura ntibagiye mu bintu byerekeranye bya gihe ni ngombwa ariko zahera aho ngaho kugira ngo yewe ngiyeho ibintu nabitunganya gutya no ariko bwana rwose wakoze rwose udushagirize ku buryo bwumvikana uburyo mwebwe muri DVJP mwumva ibintu ariko hari akantu uvuze mu kanya numva rwose hari ahantu kwagoze iki kintu cyitwa uyu muco wo gushimagiza cyangwa se guhakiriza cyangwa kwibonekeza ku bayobozi ku bategetsi no guhakwa rwose umuntu akavuga ati nzajya mbarasa bakamuha amashyi umuntu akavuga ibintu rwose nawe ubwawe wumva ko ari amateshwa mu by'ukuri ari ibintu rwose utabasha gushyikira ugahindukira ukamuha amashyi kandi wemera ko atari byo uzi neza ko atari byo icyo kintu wumva kizagira ubwo gicika mu muco wacu wa kinyarwanda kuko kirimo kandi tukaba tugerekeye umuco wacu ko amategeko agenda ahuzwa n'umuco ariko se umuco wa kinyarwanda umuco wacu wa kinyarwanda rwose ikintu kitwa guhakwa icyo kintu kitwa kwibonekeza neza ku bayobozi kugira ngo nawe bakugabire cyangwa ugire gute ariko kugira ngo gutinya ikintu kitwa kubaha umuntu ukumva rwose ugomba kumwubaha ukamwubahiriza ukamuyoboka igihe cyo kuyoboka icyo kintu urabona kidafite imizi miremire cyane muri subconscious yacu mu myumvire yacu abanyarwanda ku buryo kuzakiranura bizatuvuna ariko ntukajye tuvuga ko ibintu bituvuna se kubera iki niba se wowe ubishoboye kuki undi atabishobora ariko bigaragara ko ari benshi cyane kugira ngo urabona abantu bari mu Rwanda koko bari mu Rwanda abayobozi cyangwa se nk'umuntu ejo bundi rwose bavuga ibintu byerekeza aha ngaha agahindukira y'abaminisitiri cyangwa umunyamabanga mukuru wa leta muri senta yivuga ariyo agahindukira akavuga ibindi bihabanye kure n'ibyo yarimo yivuga ejo bundi akahindukira kugira byombi akabisobanura koko abantu nk'abo ngabo bazagira ubwo barangira mu muco wacu wa kinyarwanda oya kandi nyine ariko urabona umva ko turi kujya mu ntuza kandi nyine ariho nkubwira nti isoko y'ibibazo irihe isoko yabyo irihe isoko yabyo irihe nyine
donc nk'urwo rugero utanze isoko yabyo iri hehe neza wavuga nk'uwo muntu uvuga ibyo ngibyo wavuga ko abyemera nyine cyozo naho kiri nyine oya reka nkwaze nk'umunyamakuru urakeka ko ibyo yavuze abyemera rwose ntago nkeka nge nemera nivuye inyuma ko ibyo yavuze atabyemera ariko usigiye kutabivuga kandi ko atabyemera sisa cyozo naho kiri nyine noneho rero aho ngaho nibyo nkubwira nti naho ngaho niho dusubiye muri aho twatangiriye muri sisitemu y'igihugu uko iteye donc ni ibintu biri navuga ngo iki ntabwo nakwishyira mu mwanya ntabwo nzi icyo navuga ni kimwe nuko kuri by'uriya mugabo ariko ntabwo ubundi igihe sinkunda kuvuga ku bantu ku giti cyabo nanjye nakuvuga akoranye ngo urugero kugira ngo wumve ko mu muco wacu ndafata ku byo rusange rusange rwose abanyarwanda urabizi neza ko abanyarwanda bakunda kuvugisha ukuri wamukanye navuze rero uti radiyo urumuri icyo kintu nyine ibereyeho kugira ngo nyine itangire nyine ikangura abantu ibakangurira ibashishikariza nyine kuvugisha ukuri ariko uzi ko rwose ari ikintu kirekire gikomeye cyane gifite imizi yimbitse cyane rwose mu mico yacu ya kinyarwanda kuko utazi ukuntu twakirandura pe nawe urabizi ko ariko bimeze oya erega nijyo ahangaha niyo abanyarwanda dukunda kumva ko abandi cyangwa se abandi ari bo buri munyarwanda wese ni amagambo turi kuvugana wenda nubwo azabyumva cyangwa n'undi wese yabyumva wese ashyizemo uruhare muri iyo mpinduka akumva ko agomba kugiramo uruhare byose byashoboka urugero naguhaye ushize twagiranye ikiganiro ku byerekeranye n'amoko y'abahutu abatutsi n'abatwa ikintu nongera gusubiriramo n'abantu babyumve nitukomeza kwishyiramo nongere nivukora icyo gihe n'ubwiyunge kandi mu bintu by'ubuhuza nidukomera kwemera ko ari amoko mu by'ukuri nongere mbigubiremo by'ukuri ntaho tuzagera tuzahora mu buhunzi imyaka n'imyaka izadushirana kuko tuzaba duha inzira abanyepolitiki yo kudakandamiza igihe umahaye inzira umuntu umunyepolitiki yo kukandamiza uzakandamizwa nutayimuha ntazagukandamiza uzaba libre uzaba uzisanzura buri munyarwanda umuntu wese agomba kubigiramo uruhare bagira ngo ntatinze kugira ngo nkumvishe ukuntu iki kibazo cy'amoko ari ikibazo gikomeye kandi kiriya kiganiro twagiranye ubushize nitwibohore ingengabitekerezo z'amoko ya politiki narebye abantu komantere bazikozeho ndebye abantu bakirebye kuri YouTube nohereza abantu nzi neza bavuga ku bibazo by'amoko nohereza personelma kugira ngo ndebe ibisubizo byabo nta gisubizo nabonye ni ukuvuga iki ariko kuri YouTube abantu babitanze ibiganiro nako abantu intoza za komantere nziza cyane ni ukuvuga iki hari abanyarwanda batangiye guhinduka mwe umutabano mudakurikira batangiye guhinduka pe nk'ibyo bavuze nka biriya mugabo yavuze ejo bundi hari abantu babyumva bumvise ntacyo bivuze kubera iki kubera ko bumva bazi neza ko nawe ari kwibeshya abeshya n'ubutegetsi mbese nta nakorera hariya biriya yavuze ntabwo ari ibintu nta n'icyo bifashije ubutegetsi nta n'icyo bifashije na opposition nta uretse we nta n'ikintu bimariye abanyarwanda babyumva abantu rero batumva uburyo batanari si ukuvuga ngo si ukutabitindaho ariko bahita bumva bazi neza ubwo uravuga uti ibyo byose barabivuga ntabwo abyemera babyumva abantu batangiye abantu barahindutse cyane abanyarwanda abantu barahindutse cyane abanyarwanda ku buryo nkubwiza ukuri nubwo uvuga uti uwo muco ntabwo uzatugora ariko biragaragara neza ko abanyarwanda batangiye kurenga ibintu by'amoko batangiye kurenga pe bigaragara n'urugero tuvuga ku byerekeye twavuga ku kibazo cy'ubuhunzi abantu ntugire ngo bicaye gusa ibyo nkubwira nk'ubu n'urugero ariko hari n'abandi nk'ubu naguye nk'ishyaka rya politiki zirwa ese uyu mushinga bavuga iki abanyarwanda urumva ko abantu bavuga bati ntabwo dushaka kujya mu butegetsi gusa no ntabwo dushaka nk'iryo shyaka ntabwo ryashaka kuvuga gusa ngo turashaka kuba umunyapolitiki nta mashyaka namwe umuntu ajya abona ntekereza rwose ko ndumva rwose ubisobanura neza ku buryo dukwiye kurenga
ni kuvuga system turi muri kano kanya, kuvuga imitekerereze n'imiyoborere n'imikorere ikora muri kano kanya, tugatangira gutekereza ibintu bishya, imitekerereze bishya, gutekereza ibintu rwose bitariho muri kano kanya, no tukaba être créatif quoi, tugakora rwose ibintu bishya bitegeza kundi bushya rwose, niba bakurikira neza niba numva rwose naho bitegeze gutyo twabera kandi nibagiwe baba ngo people have leaders that they deserve, ni kuvuga siro nyine twabera ngo nyine tumenye nyine gutya, twumve ko abayobozi nyine dufite nyine ari abo dukwiriye nyine, kubera ko nyine batuyobore, badukubite, batwice, badufunge, tukaba amashyi, turirimbe, tubasingize, tumenyere gutyo, kubera ko nyine nabo nyine dukwiriye. No birasaba rwose abantu bakangura abandi koko kamwe, bakangurira kugira imitekerereze mishya kandi miremire kandi ireba kure rwose, kugira ngo turebe ko rwose bigenda rwose mu Rwanda rwacu rwose. Numva rwose byumvikana, ngende imwe natangiye numva ndi sceptique, numva neza aho ushaka kuganisha ibintu, ariko ndagiye numva kuri ngiye kiti rwose ndangije numva uburyo buri mwe iwanyu muri DVJP mutekereza ibintu rwose ko mwumva societe y'u Rwanda uburyo yagomba kongera kuba repenser de nouveau, vuga kongera ngo zigatekerezwa ku bundi bushya, hakageraho impinduka zimbitse kandi zihindura ibintu byose rwose, ku buryo abantu koko bahindura imitekerereze n'imyumvire n'imikorere, ku buryo bashobora kubana koko biyunze, noneho bamara kubana biyunze babana bahana, nta kibazo cy'ubuhunzi kikavaho. Sinzi bavuze amagambo avunaguye uko bitekereza kugira ngo rwose turangize. Natangiye nzi ko twegera rwose ibitanga 40 gusa, n'abandi tumaze kumara isaha za 20, nagira rwose niba ndetse ngeneza niba mvuze amagambo avunaguye neza uko bitekereza, nawe ryo cyo wongeraho nyine buri kugira ngo dufate umwanzuro w'ikiganiro cyacu. Ijambo ryaye Bwana Aloys Musomesha. Urakoze cyane rwose aho umbaye kure pe. Donc ahangaha rwose nibyo ibyo uvuze nuko ngukwe, niyo slogan y'umushinga wanjye, ndavuga nti impinduka nziza ikorwa n'ibitekerezo bishya. Abanyarwanda tugomba gushaka ibitekerezo bishyashya byubaka system politique nshyashya, tukayivugurura, twamaye kwivugurura mu buryo buberanye n'umuco wacu w'abanyarwanda. Ibyo mu magambo make n'ibyo ngibyo, tukareka gukopera abanyamahanga, tukareka kureba abanyamahanga, ibyo twabanyamahanga batuzaniye umuco wa kera tukawuvugurura, ntabwo ari ukureka ariko tukawuvugurura ukajyana n'igihe tugezemo, bitari bya bindi by'ingoma cyangwa nyine twasezereye. Ibyo bintu tukareba ukuntu twashaka ibitekerezo bishya, voilà un système yakunga ingoma ya cyami n'ingoma ya repubulika. Voilà système politique yakunga yabiri hagati, yakunga za ngoma zose twanyuzemo zatuyoboye, hakaba tukarebamo ibyiza, voilà tukareba ibyiza byo muri izo ngoma zose tukabivanamo, none tukareba système nshya twakubaka. Rwose rero Bwana rwose urize gusubira rwose urakoze rwose, ahubwo rwose rwose gutumira rwose uzayoza kenshi rwose kuri radio Urumuri, uburyo rwose tuzari itegezo bishya rwose, kumushyira rero twatubwiye byerekeye vuga uti ari amoko tufite mu Rwanda, amoko ntago ari amoko y'abantu, na amoko ya politike. Iki gihe rwose abantu benshi bavuga rwose uzi ko cyo gigo abantu bagira bavuga ku buryo butandukanye, bafite ibitekerezo bitandukanye, ariko ndimo wese abantu rwose ko byumva kandi koko nibo ugasanga kenshi ko bihuje n'uburyo abanyarwanda bagombye kubona ikintu cyitwa amoko mu Kinyarwanda, ko by'ukuri ayo moko atabo ataketeze atari amoko nyine amoko. Ntabwo tubigana ko uyu munsi ko rwose nyine twazukira twakuragiye uyu munsi, kandi rwose nagushimira uburyo nyine utwara ibitekerezo bishya koko kubivuga, kugira ngo abanyarwanda nyine bagire icyo bikuriramo, rero imbere rwose tubagire kubana twubahana rwose. Numva gushimira rwose nagusezeraho ubwo bwiza rero. Urakoze cyane Celestine, urakoze cyane, umugoroba mwiza nawe. Murakoze cyane rwose. Yatangiye batubwira ko ibumbiye muri demokarasi, batubwiye aho batuvanye mu rwobo twari turushize, barongeye
demokarasi banyarwanda karahanyuze. Igiye imbere batubwira ko benshi muri twe baryamiwe, byarongeye batubwira ko benshi bashaka gutaha. Twarumiwe kuko mu nkuge bibwiraga ko turi twese abo baheze iyo badutumyeho tubazaniye demokarasi, none ndorera aha twaratwereye imisanzu twohereza abana kurwana ngo baharanire demokarasi. Demokarasi irahenda. Haje inkubiri y'amashyaka turatemera turayayoboka, abanyapolitike batujya imbere turakurikira turashyigikira, barayavuze bararambirwa bararwana barananiranwa, twabasabye ko bashaka amahoro barabyandika barabisinyira, hakomye gato barashwarwa barayoberwa turarwana nawe unyumvire, turarwana twikora mu nda abaturanyi n'abakunzi, mu nsengero no mu mashyamba turabumba turatsemba, demokarasi irahenda. Abanyapolitike barongera barahirikana imana intebe, barongeye batubwira ko barya bahise baramano, ngo mushaka bakoze ibyaha baradusaza turayoberwa, bati none wiri demokarasi ntangaho ariko twashize demokarasi kwihenda cyane, demokarasi twicira abana, demokarasi twanduza icyaha,